Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si dushimye Imana cyane itugejeje kuri aya masaha yo kumva ijambo ryayo. Imana ni nziza, Imana ni nziza, Imana ni urukundo, Imana itwitaho, Imana itwitaho, ubuhamya burahari, ifatika biba bihari. Ubwo rero ni byiza ko dushima Imana. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryayo. Ni umwanya w'ingirakamaro, ni umwanya duha agaciro. Imana ijye ibaha umugisha, Imana ijye ibaha umugisha kuva gutega amatwi ijambo ry'Imana, ariko cyane cyane Imana ijye iduha umugisha kubwo kuryumvira no gukora ubushake bwayo. Reka tubanze dusenge. Mana turagushima kubwo umwanya mwiza utugejemo kumva ijambo ryawe. Uyu ni umwanya ukomeye, ni umwanya twubaha, ni umwanya dukunda, kandi ni umwanya utwungura. Ijambo waduteguriye ni ukuri ritwubake, ridufashe, ritwongeremo inkomezi. Mana turi muri uru rugendo rugana mu ijuru, ijambo ryawe ni ibyo kurya, ni itabaza ritumurikira. Ndinyize ngo ry'aka kanya rigire aho ridukura n'aho ridushyitsa. Imitima yacu yunguke kandi imitima yacu ifashwe. Urakoze rero mwami, njyewe ugiye kugabura ibyawe, ntaba ari njyewe, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Njyewe nciye bugufi igikoresho, Mana wowe uvuge, kandi ubwoko bwawe twumve, kandi twumva twumvire, kugira ngo icyubahiro kibi cyawe bidashira. Byose bisabye mu izina rya Yesu. Amena, amena. Tugiye kuvuga ijambo ry'Imana ryiza Imana yampaye. Tugiye kuganira kuri Zaburi 121. Ni Zaburi nkunda, irimo amagambo meza, amagambo yubaka ubugingo. Reka tuyisome mu izina rya Yesu. Zaburi 121 haranditse ngo, nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza, ukurinda ntazahunikira. Dore urinda Abisiraheli ntazahunikira kandi ntazasinzira. Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka niwe, Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe. Izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi ijuru. Uwiteka azakurinda ikibi cyose, niwe uzarinda ubugingo bwawe. Uwiteka azakurinda amajya n'amaza uhereye none ukageza iteka ryose. Imana ishimwe. Iyi zaburi tuyisomye gutya, hari indirimbo uhita wibuka yo mu gitabo cyo gushimisha, ndayikunda nayo. Reka nyiririmbeho gato mwumva amagambo arimo ko ariyo nyine y'iyi zaburi. Ni indirimbo y'194 mu ndirimbo zo gushimisha, ndayikunda cyane. Mana ndurira amaso yanjye ku misozi, mbe gutabarwa kwanjye kava he mu bimbwire. Kuwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Kuwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Nizembera kw'ibirenge byawe biteguza,
Imana ni yikuri ndi bibi byose iteka Imana ni yirinda ubugingo bwawe neza iza kurinda majya namaza none no mu bihe bidashira iza kurinda majya namaza none no mu bihe bidashira Imana ishimwe Dawidi yandika Zaburi y'ijana na makumyabiri n'imwe hanyuma indirimbo y'amazamuka Imana ishimwe nduburira amaso yanjye ku misozi gutabarwa kwanjye kuzava he gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka wari mu ijuru n'isi Imana niyo mutabazi wacu Imana niyo tugomba gutabaza mwene data sinzi ibihe uri gucamo sinzi mu by'ukuri ibikubabaje sinzi ibikuhangayikishije sinzi ibiri kukurwanya ariko nagira ngo ngutangarize ko gutabarwa kwawe mwene data nta handi kuva ku Uwiteka wari mu ijuru n'isi niwe udutabara niwe ushoboye niwe utuzi twe gucika intege ngo ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza ukurinda ntazahunikira dorurinda b'Isiraheli ntazahunikira kandi ntazasinzira mana yacu ntabwo isinzira yahumbye rimwe twashira bene data kubera ko turi mu isi satani yamanukiye satani amaze kugucibwa amaze gutabwa mu isi ijuru ryarishimye nishime waje unezerwe nawe wasiwe ugushije ishyano uhuye n'ikibazo gikomeye kubera ko satani akumanukiyeho Imana ijye idufasha cyane dufite umwanzi satani uduhiga uturwanya utajya uduha amahwemo ahora arwana ahora ku rugamba bene data ntimudamarare oya dufite umwanzi uturwanya igihe cyose ahora turwanya ashaka kutubabaza ariko Imana ishimwe gutabarwa kwacu kuva ku Uwiteka niho utuzi aradukunda azi ibibazo byacu azi urugamba turwana azi icyo kibazo gikomeye cya satani uduhiga arakizi Uwiteka arakizi ni nayo mpamvu nawe adasinzira adatuza twe tujya turyama tugasinzira twe tujya duteshuka ariko Imana twiringiye ntabwo isinzira ntiryama ihora itureberera Imana ishimwe ngo dore ndabisirahe ntahunikira nta kandi ntasinzira Uwiteka niwe murinzi wawe Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro hari izuba ryisaza ariko ntacyo ridutwara kubera ko Uwiteka azi kubiringaniza Imana ishimwe njya nkunda Imana cyane Imana yatanze ubwenge ibuha abantu n'igihe izuba ryisajije n'igihe ubushyuhe bwakaze umuriro umeze nk'aho uri kotsa Imana yatanze ubwenge ku buryo iryo zuba ntacyo ritwara abantu ubwo bushyuhe ntacyo butwara abantu Imana yatanze ubwenge amazuha agakonja ahantu mutuzi Imana ni nziza Imana iradukunda ukwezi nijoro kuratumurikira ntabwo tugutinya tubona ari kwiza gutanga umucyo Imana ishimwe ngo Uwiteka azakurinda ikibi cyose niwe uzarinda ubugingo bwawe Uwiteka azakurinda amajya n'amaza uhereye none ukageza iteka ryose aho ndakunda cyane izaturinda amajya n'amaza ibihe byose bene data Imana ishimwe twiringira Imana gutabarwa kwacu kuva ku Mana izaturinda amajya n'amaza turiho muri iyi si dukora ingendo ntabwo tuba ahantu hamwe duhora tugenda kandi uzavuge burya ngo urugendo ni rugufiya ngo ugiye hafi oya na hafi wahura n'ibibazo satani ategera hose
cyangwa uhangayike mugiye gufata urugendo rurerure mugiye kujya mu ndege mufate mu gihe kinini cyane humura iturinda amajya n'amaza Imana ishimwe igusa igikuru ni ukumenya iryo banga tukamenya aho gutabarwa kwacu kuva aho umutima wacu akariho akaba ariho wibera mutima wacu ukaba ku mana kubera ko tuzi ko ariho gutabarwa kwacu kuva kandi bene data tukamenya gutabaza tukamenya uwo dutabaza ko ari Imana tukamenya ko tugomba kuyiringira kandi tukizera ko itabara nyine kandi tukaya twakira ubutabazi Imana irashoboye Imana ishimwe izaturinda amajya n'amaza uhereye none kugeza ibihe byose ni ukuvuga ngo igihe cyose tuzamara kuri iyi si burinzi bw'Imana buturiho igihe cyagera tugatumirwa tukajya iwacu ngo maze nintumirwa ngiye gupfa ngo nzagira ibyishimo bidashira ngo nzabona ihirwe ngeze mu ijuru tujya dutumirwa bene data ariko igihe cyose Imana itaratutumira burinzi bwayo buturiho burinzi bwayo buturiho Imana iraturinda Imana irashoboye kuba tukiriho kuba tugihumeka si uko ibiduhiga bitariho birahari si uko ibishaka kutwica bitariho birahari ariko igihe cyose tutaratumirwa bene data burinzi bw'Imana buturiho Imana iraturinze kandi Imana iradukunda zaturinda amajya n'amaza ibihe byose Imana ishimwe iri jambo niriduhumuriza iri jambo niridukomeza iri jambo niridusubiza mu ibyiringiro iri jambo ririmo inkomezi uwo twiringiye yarakomeye bene data Imana twiringiye irashoboye Imana idukunda Imana iturwanirira Imana idutabara Imana itwitaho nabiringiye Uwiteka ntabwo bakorwa n'isoni Imana iturinda kumwara mu gihe Satani we ntego ye buryo ariyo kudukoza isoni no kutumwaza niyo gahunda ya Satani kuduhemukira kutugirira nabi kutumwaza kudukoza isoni ariko Imana twiringiye irashoboye iri mu ruhande rwacu bene data Imana ibahe umugisha kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana iri jambo ry'Imana ribakomeze twiringiye Imana ishoboye Imana iturinda amajya n'amaza Imana idasinzira Imana idahunikira Imana itwitaho Imana ibahe umugisha Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo ridushubijemo imbaraga ni ijambo riduhaye inkomezi kubera ko uraturinda uturinda amajya n'amaza utwitaho na gusinzira Mana wahumbye rimwe twashira urabizi shimwa rero kutubereye maso kandi ko amasezerano yawe ari meza kandi ku rukundo rwawe rutagira imipaka urakoze mukunzi urakoze Mana ya Isiraheli ngaho komeza gutabara wo gutabarwa wa Mana we nuko urabakwiringiye bose babere maso bakorera ibitangaza n'ukuri buri wese n'ikimenyetso cy'ibyiza Mana kubwo kukwiringira kugira ngo akibone asubizwe mu imbaraga urakoze yo kugiye gukora ibikomeye icyo bari cyo komeza kikaba icyawe byose bisaje mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si